Ngewe nitwa Murebwayire Christina, nkaba navuye mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma mu murenge wa Mutenderi. Ngewe nkaba naje rero nk'umuntu wikorera, uhagararira abandi bagenzi banjye basigaye iwacu mu karere ka Ngoma. Uyu munsi ni ibiganiro byiza cyane urebye bijyanye n'abikorera, kumenya ibijyanye n'amabanki, ubukungu bw'igihugu mbese muri rusange. Ubwo ni ukureba, baza tuganira ibijyanye intérêt z'ishoramari mu mabanki, tumenye ibibura kugira ngo abantu bitabire kujya mu murimo wo kwikorera. Ibyo rero uyu munsi private sector hamwe na MINICOM ndetse na MINAGRI aho biri bugaragaze ikigomba gukorwa kugira ngo dushyiremo ingufu nyinshi cyane kugira ngo tubashe kubona amadovize. Uko nabisobanura, naho leta n'abikorera ndetse n'abanyarwanda bari hanze y'igihugu bazana ibitekerezo bagashyira hamwe kugira ngo turebe icyatuma twihuta mu iterambere. Aho ngaho turicara, abari abatabashije kugera hano mu mushyikirano ku nteko n'abanyarwanda bari hanze barohereza za message kuri Twitter cyangwa se ku matelefoni cyangwa se bagatelefona, bose bagatanga ibitekerezo byubaka igihugu.